ndabasuje cyuti bakunzi babaho neza uyu ni wa mwanya w'ubuzima ni wa mwanya nifuriza buri muntu wese kubaho neza ni wa mwanya nifuriza buri muntu wese kugira ubuzima bwiza muri kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima bahaye ikaze nk'ibisanzwe ntangira nshimira wowe wafashe umwanya ukandika ubutumwa wowe wafashe umwanya ukandika wo muri comment wowe wafashe umwanya ukabaza ibyo udasobanukiwe wowe wafashe umwanya ukandika email udusaba ubufasha nawe wafashe umwanya ukandika email udushimira ko wakize mwese ubutumwa bwanyu twarabubonye kandi n'iby'agaciro bidutera imbaraga zo gukomeza gukora no gukora ubushakashatsi kugira ngo turusheho kugira amagara mazima kugira ngo turusheho kumenya kubungabunga amagara yacu kugira ngo turusheho kumenya kubaho neza mwese rero aho muherereye ndabashimiye wowe wamaze gukora subscribe ndagushimiye wowe ufata umwanya ugasangiza abandi ibyo bita share wowe sharinga abandi kugira ngo twese turusheho kugira ubumenyi mu bijyanye n'umubiri wacu mwese ndabashimiye cyane nawe ufata umwanya ukicara ukatwumva ukadukurikira ndabashimiye cyane n'iby'agaciro mpari kubera mwebwe niyo mpamvu nanjye nkoresha uko nshoboye kugira ngo nkomeze mbabe hafi ubuzima bwacu burusheho kuba bwiza uyu munsi nkuzaniye umuti uvura ubusaza ukavura indwara ziterwa n'izabukuru ugahora uri umusore umubiri wawe ukongera ukagira imbaraga ugatemba itoto ariko nk'uko mumaze kubimenyera mbere y'uko nkubwira umuti ndabanza nkakugira inama ukamenya uko ugomba kwitwara ukamenya uko ugomba gukoresha uwo muti ukamenya impamvu ugiye kuwukoresha nk'uko murambi babwira kwirinda biruta kwivuza nk'uko murambi babwira uba ugomba kugira ubwirinzi bw'umubiri wawe kugira ngo uwurinde kurwara kugira ngo uwurinde gusaza kugira ngo umubiri wawe uwurinde gukenyuka kugira ngo umubiri wawe uwurinde gusaza imburagihe dore rero ibizagufasha kugira ngo umubiri wawe uwurinde gusaza umubiri wawe uhorane itoto kandi uhorane imbaraga ubundi gusaza ni icyiciro cy'ubuzima buri wese anyuramo mu gihe umuntu yavutse agakura uko imyaka igenda iba myinshi nibyo bita gusaza urakura wageraho ugasaza ariko hari n'abasaza imburagihe bagasaza hakiri kare afite imyaka mikeya ukabona yarashaje hari n'abandi bantu baba bafite imyaka myinshi ariko wamubona ukamwita umusore yakubwira imyaka ye ntube wayimukekera rimwe na rimwe ukanga kubyemera hari ibintu rero abantu benshi bakora bikabatera gusaza imburagihe nk'uko murambi babwira rero umubiri wacu twagereranya nk'imashini umubiri wacu twagereranya nk'uruganda ibyo duha umubiri wacu bishobora kudutera kubaho neza cyangwa tukabaho nabi bishobora kugutera gusaza cyangwa bikagutera kuramba nk'uko murambi babwira rero intamenya irira ku muziro niyo mpamvu rero ukwiye kugira ubumenyi mu buzima bwa buri munsi ugahora ushakisha icyatuma umubiri wawe umera neza icyatuma umubiri wawe udahungabana kuko ibyo ukora byose ubikora kukuriho kandi ubikora kubera ko umubiri wawe uri gukora neza dore rero bimwe mu bintu ukwiye kwirinda kugira ngo urinde umubiri wawe gusaza imburagihe kwirinda kujya kuzuba cyane umwanya munini kumara umwanya muremure uri ku kizuba cy'igikatu n'amakosa akomeye ukwiye kubyitondera imirasire y'izuba yangiza cyane uruhu rwacu kuko imirasire y'izuba itera uruhu rwacu gukanyarara umuntu wererwa kuzuba ukabona yazanye iminkanyari yo mu maso inama nakugira rero ni ukwirinda kujya kuzuba cyane mu gihe udashaka kugaragara nk'umusaza kandi ukiri umusore ikindi gitera gusaza
no kudasinzira neza. Kudasinzira bihagije ni bibi kuko bihungabanya imikorere y'umubiri kandi bituma umuntu asaza vuba. Uko gusaza vuba kandi bigendana n'indwara zitandukanye nk'umuvuduko ukabije w'amaraso, kudakora neza ku bwonko kuko ukurara wigaragura utasinziriye, ni nako ubutekereza ibintu byinshi cyane bigatuma uhorana umunaniro, ndetse n'abakubonye mu gitondo byutse bakabona washaje. Kudakora imyitozo ngororamubiri. Umuntu udakora imyitozo ngororamubiri asaza vuba ugereranyije n'ukora imyitozo ngororamubiri. Inama nakugira rero, niba udashaka gusaza imburagihe, tangira ukore imyitozo ngororamubiri. Ikindi gitera umuntu gusaza imburagihe ni ugukunda ibinyamasukari, by'umwihariko amasukari akorerwa mu nganda. Umuntu ukunda kunywa isukari cyane, hari igihe igera mu maraso igafatana ikangiza za proteine, bigatuma amaraso atabasha kugera mu ruhu, uruhu rugakanyarara ukagaragara nk'umusaza. Si byiza gukoresha cyane ibinyamasukari buri munsi. Ikindi gishobora gutuma umuntu asaza imburagihe ni uguhangayika, ibyo bakunze kwita stress. Ukurushaho guhangayika, ukurushaho kugira stress, niko ukambya impanga ugatangira kuzana iminkanyari mu maso, ukubonye akabona warashaje. Ikindi gishobora gutuma usaza ni ukutagira umwanya wo kuganira n'inshuti, kutaganira n'ababyeyi, kutaganira n'abavandimwe, kutaganira na famiye yawe. Ibi nabyo bishobora kugutera gusaza imburagihe. Kwishimana n'inshuti, kwishimana n'abavandimwe bituma ugira ubuzima bwiza, ukagira ubudahangarwa bw'umubiri, bikakurinda kwiheba, bikakurinda ya stress twavuze haruguru, hanyuma bikakurinda gusaza imburagihe. Ikindi gituma abantu benshi basaza ni ukudafungura imboga n'imbuto. Abantu bakuru benshi usanga bavuga ngo imbuto ni iz'abana, abandi imboga barazanga, abandi bazi ko idodo ari iz'abakene. Umuntu agahora yirira amafriti n'umuceri n'inyama akumva ko aribwo yariye neza. Imboga n'imbuto rero zikungahaye kuri vitamine zifasha uruhu gusa neza kandi zikarurinda gusaza. Niba rero utajya ubasha kubona imboga n'imbuto, ibi bizatuma usaza imburagihe. Dore rero umuti mwiza wizewe uzakurinda gusaza, ukakurinda indwara z'izabukuru, ukagira ubuzima buzira umuze. Ujya mu murima w'ibirayi ugasoroma amababi y'ibirayi, ukaza ukayaronga neza, wamara kuyaronga ukayashyira mu isafuriya cyangwa mu nkono biterwa n'icyo utekeramo, ugashyiramo amazi aringaniye naho ibibabi bigera, warangiza ugatereka ku ziko ugacanira. Hagati y'iminota 20 na 15 niba uteka ku nkwi cyangwa amakara, hanyuma iminota 10 ku muntu uteka kuri gaze cyangwa ku iziniyeri, uhita uteruraho, hanyuma wamara guteruraho ukaminina ya mazi akavamo, yamara kuvamo ugasubiza ku ziko ho gatoya, ugasukamo amavuta ya elayo, olive oil, ugashyiramo n'akunyu gake kagasamusamu, hanyuma ukagaragura zikumuka. Zamara kumuka ya mavuta maze gukamiramo, ukarura imboga zawe. Izi ni imboga nziza, ni umuti mwiza uzakurinda gusaza, ugahora uri umusore, ugahora uri injege. Icyitonderwa, abantu benshi bakunda gufata amababi y'ibirayi bakayakora nka salade, bakayafata ari mabisi, ntago ari byiza kuko byangiza igogorwa. Ariya makakama aboneka mu birayi ntabwo ari meza mu gihe uyariye ari mabisi. Amababi y'ibirayi rero ni ingirakamaro cyane ku mubiri w'umuntu,
abonekamo umunyu w'ubutare bakunze kwita fer. Uyu munyu ni ushinzwe kongera amaraso mu mubiri, ukagira amaraso ahagije ari ku kigero cy'amaraso umutima wawe ukeneye. Yifitemo kandi potassium. Iyi potassium ni yo ituma amaraso avura vuba mu gihe ukomeretse. Habonekamo kandi calcium. Iyi calcium ikingira rubagimpande ndetse n'izindi ndwara z'imitsi, kuko amaraso aba atembera mu mubiri neza. Mu bibabi by'ibirayi kandi habonekamo proteine na vitamine zituma igifu kibasha gusya neza ibyo wariye, bikanoga neza. Ibi bigatuma amara akora akazi kayo neza, bikazibura amara, bikakurinda kwituma impatwe ndetse no kuribwa mu nda. Ibi rero akaba ari byo bituma ukira za ndwara z'izabukuru wahoraga utaka, za rubagimpande, umugongo, bitewe n'uko hari ibice bimwe by'umubiri bitagikora neza kubera gusaza. Uyu ni umuti mwiza uzagufasha ukakurinda gusaza, ugahora uri umusore. Murakoze cyane rero mwari kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima, uhora mbifuriza kugira ubuzima bwiza kandi buzira umuze. Kanda kuri subscribe cyangwa sabone niba ari ubwa mbere udukurikiranye. Kanda kuri iyo nzogera ya notification cyangwa notification kuri ako kantu kameze nk'akazogera, gakandeho kugira ngo ujye ubasha kudukurikirana 5 kuri 5 buri munsi. Murakoze cyane, naho ubutaha.